Siki iminsi ko nida. None se shyigikira amafuti rero nawe. Sinzi nawe usigaye urya wenyine. Ariko ubusore usisibiranya wowe wendaga kugira ngo hanze si bitatu byonyine bampayeho. Ntacyo ariko ese ibi bintu byose umuntu aba agezeho nta kibazo. Wowe se muri iriya mboga nzayikira gute? Urabona ko ibintu birimo biragenda neza nta kibazo, ariko abakiriya nabo nta bakiriya bakiza rwose. Reka baze bari mutegesera n'amageze. Tubahaye ikaze kiriya. Muraho? Sawa. Muraho. Mukomere amahoro. Neza. Mwana wowe rusesa engineer Rusisibiranya. Umutekinisiye ukora amatelefone nkakoramo n'amapolisi w'imena. Naho Nyagasambu baranze. Niwe bari kuri phone bari bakundanye. Telefone yanjye oya ni iyi ngiyi nini. Telefone yanjye iyi ngiyi rero ndagukorera yarazimye. Ariko mu kuzima kwayo harimo na kode. Wayikuramo? Nta kibazo. None se kumva kutaba nangahe? Reka mahe dusuzume, reka dusuzume. Barabanza bagatestinga nyuma. Hashize nk'ukwezi ipfuye? Oya icyumweru kimwe. Ko nari popo gatatu. Ni popo gatatu. Nta kibazo ariko reka kwanza ngo ntacyo uko mbibona ndabibona ariko ntacyo noneho memory card gufungura se ndagira ngo memory card witwaye. Nose gufungura turamaze kuguha amafaranga. Sa ni 15,000 ugomba kuguha. Nkataha. Nta kibazo rwose. Agiye kubanza ashyire kuri ka mashini. Dufite na mashini. Wenda na code yavamo. Abanza agatestinga. Noneho ariko kubera akazi kenshi unsanzemo itaci yatandika bikomeye. Genda mu minsi 3. Uzaze witware. Nibyo rero ushaka kwandikira muri Amerika none jewe tekinisiye Rusisibiranya ninjye ubikwibwiriye izera ariko Okay, nacyo bahamagara ibizamini. Andika nimero yaje nzamamagara cyangwa se kwanza nta n'impamvu ya nimero. Oya nahabonye. Naho ngaho. Ntago nahabonye. Yasa naterura inzu se nk'imwe. Nahabonye. Ngaho ugenda. Muri yawe urayitwaye. Ngaho ugenda nakira. Rusisibiranya ndakwizeye. Wakundangiye yabana nakwizeye. Uyu ni mugenzi wanjye yitwaye inshyigikira amafuti nta kibazo. Tuzaguha agaserivisi keza kanoze cyane. Nyuma y'iminsi 3. Nta kibazo. Aho urakoze. Hari bimurakoze bigire amahoro. Si ibisa nakubwira. Ntabwo umuntu apfa gukira gusa shaka. Urabona reka tubanze. Reka wasanga itanakira. Mbaze. Noneho mu minsi 3 umuhanda. Yewe Uwiteka ise ya. Noneho daje icara hano. Nawe yanyarutswa yari ufite iki kibazo? Gende nawe urebe uko bigenda. Daje yarenze. Yagiye. Tambuka. Yewe shyigikira amafuti we. Ya telefone yakise. Ariko oh no. Ahubwo ndi abakiriya nabo sinzi ibyabo. Ariko se abakiriya bakiza sinzi. Hasi hariya byaje gusoza bite? Narayikoze ntubona bacyagiye. Waratashye burya yashatse kwanga nyishyira kuri mashini rero. Ariko ndabereka tekinike dukoresha ashaka kwibona. Uyu munsi sambi iraza kwera cyangwa iraye? Ese urabona umuntu yarya ati ariko mwabaye muti. Ni bya bindi byawe n'ejo bundi natashye. Ahubwo se wa mugabo wa mukiriya nahamagaye sinzi ukuntu byagenze. Rusisibiranya cyane ngo ndumva umuziki uvuye mu ijuru none do ekuteri nayirebesheje kuwiteka reka mbanze nze numve byari byo bimeze bite. Uriya muzigo wambwiye wonyereka ariko amafaranga wenda yazanye nyereka nyine ndebe ahubwo wowe uzigiye noneho narabikubwiye data we umva dore buretse mbanze nijye selfie ndebe na pochette iraha agaselfie ni Shayiro nafotora neza barahe noneho reka ndebe mbona ikesha n'amafoto ni nziza niba yita ngo iki noneho popu 3 iyo ngiyo irafotora. Fotora no mu mutima kare. Ni pipo gatatu. Popo gatatu. Tekino. Tekino shako. Akize tekino imana. Ndakubwiye nabi mbizi. Tekino 100,000. Amara kubwira rusisibiranye. Dore nanjye niho nzisibiriza amafaranga. Yakanze nyaguhe ntabwo nguhe ijana ryuzuye. Ariko utagiraga amafaranga. Urarenzaho n'intuza nayo ni make. Amafaranga amafaranga arahari. Aha, amasambu yarashize. Batiracaginga. Yego. 2000 683 500. Umva kamubwira urumva amafaranga arafite ariko wabakorenza igiceri cya senkani ukora. Oya. Nsanze network zitaza. Izo mu ijuru zigerayo. Izo mu ijuru zigerayo. Nayo ndayashiraho sharwa. Oya nta kibazo. Dore ngana 50. Nta kibazo. Umva. Pochette iri. Bayareza pochette sharwa. Reka tuguhambire, reka tugupfunyikire natwe. Yewe. Kira no kutera ibyo kandi. Kandi uvuga n'umuziki wo kwisukora sha. Umuziki wo mwisura hagera. Iravuga. Chaka kuzajya kumva. Rudomoro twaragira akira amafaranga. Umva nkubwire. Iyi telefone, umva iyi telefone. Iyi telefone. Nafotora neza nta kibazo nta kibazo. Ngiye kugera none nahamagaraga Imana kanze mpamagare nabi wacu ndebe ibyari byo. Akira ngo yeho. Akira ngo yeho. 20 ibanga rirahe. Fata nyine ndakubwira. Ese wari wamenye n'ibyo uzavuga. Umukiriya tugomba kumubeshya yuko mashini yayimisi. Yewe nabonye amafaranga ayo kuvuga. Sinzaya. Fata 50. Kare kose induru yayo we ntago nayikira. Urumva? Yicara nyine uzanshyigikira bitebya. Ntabwo uri yes. Ese mu 50 birebe kubera ko nyireje bundi ubwo nanone uzamereza utundi ubusanga yazangeza. Yo dore gukira dore gukira. None urumva. Bituza leta yo kugura akantu handi ararora tubyina gake gake. Ewa mukanya. Nutwo ngutwo natwo utaza bya bindi. Nta kibazo. Ahubwo se ay karusisibiranye. Kozi uraho kiriya. Amahoro. Nta mahoro ntayo. Nta mahoro ntayo. None se bimeze neza se. Uje gutwara iyo telefone yawe. Wa Mr. Tusi. Uraje niteguye naho kujya kunyiza ko habona kano kanya. Dore ibintu by'ikoranabuhanga biriho muri iyi minsi rero. Burya se cyari iterambere. Telefone yari nari nayikoze yatse imeze neza. Ariko aho yaburetse se. Ni ubyibuka se umbwira yuko ngomba gukuramo na kode. Na kode nyine. Nayishyize kuri mashini irayimira. Neza nagiye gukuramo kode. Mashini ayisinyura. N'ubu ndi kwicara imbere ya mashini wumva umutima uri kundi. Kuva wagenda sindava hano ntegereje yuko mashini yiba. Mr. Tusi cyangwa nase ujye uvuga ngo rususibiranye abantu bagira amagambo. Dore basa mu gahinda noneho ubu ndumva n'ubu nta murari. Ibarize mugenzi wanjye ikigikira amafuti wumva ubu rwose ibintu bimeze nabi. Yagendanye n'akandi gatoya. Ndababaye. Ngubu. Ariko ko telefone uko ingana kose yinjiyemo hano. Uyigira ikibazo. Ahubwo iriya niyo nziza kubera ko nese ntabwo wigeze wumva ibintu byitwa ikoranabuhanga. Ese igenda iri none ni ikoranabuhingwa. Banyeje muri Amerika ngo hano mu Rwanda ngo irayimize. Oya wigira ikibazo. Oya wigira ikibazo. Nta kintu naketse. Ntabwo nabyumva. Nta kintu naketse. Ashobora kuba yaraje yarahamagaye muri Amerika. Usukora ibyo. Wamara guhamagara wayishyira. Ariko ntugire ikibazo. Igomba kuzayiruka izayiruka. Mpaka ryari ndayikeneye business tegereza umunsi umwe wonyine. Arabivuze ariko izaba yayirutse. Bakundangiye nkwize bakwizeye. Oya no mwiziga rwose. Telefone yaramenze. We no mugabo ari inyangamugayo cyane. Genda nasenga. Nanjye ndamwemera buriya niyo mpamvu buri gihe nsanga aha ngaha. Umunsi umwe. Ubushize wasanze nambaye ikote se. Buriya mvuye no mu rusengero. Suma umunsi umwe ngo ndagiye. Si hirya ejo. Ni hirya ejo. Izaba yayo. Mbabarire nimushaka muza gufata n'inyundo iyo yemereye uruke. Oya n'ubu wajya yirutse muzayikaragira mu nda yawe yiruka. Ese ntunyize. Ese nari kuyirya. Uyu nguyu turi kumwe. Nabaze kureba uko abigenza. Ariko rero mashini nukuzajya tukayigaho. Ni ikoranabuhingwa. Njye narabivuze ariko humura. Sawa ntacyo akanyangane umunsi umwe nta kibazo. Ntabwo uzi ibintu by'ikoranabuhingwa n'ikoranabuhanga ntabwo uba ubizi. Sawa sawa bye. Sawa urugendo rwiza. Nari ngiye kubivuga. Kare. Cyane wambaye udufaranga duke. Ariko wewe waranaserebura wariyayo. Yaba ndeba yuko nagaruka cyane. Nanjye namuhamagara unavuze ko ntabwo abantu bagira uruno. Wansubiza amafaranga yanjye. Nemeye rwose. Urabizi turi inshuti. Ariko hari icyo nzongera no kukubwira. Kandi mbona. Sawa. Genda cwanye nawe uhereye nanone. Genda. Mbivuge? Genda. Bivuge. Genda. Bonye yagiye ariko nta nomero ze ndazifite sha. Singizi. Cyangwa nagize kumbwira. Ariko twashwana rega. Ariko twashwana na twashwana se dupfa. Uraza kukugura. Rero sisibiranya narakubwiye ngo ugomba gukira. Ariko ibi bintu ngenda ubona ntazabikomeza umuntu bazamukubita inyundo. Twanamuganiye. Ushaka duhindukire hakiri kare guhinduka. Ase uriya muntu rwose uriya agiye arira uriya se arabwira umugore we. Ariko se ubundi yanzu wubatse hajya wayikwiye si mu mafuti. Hari igihe ndyama nkagira ngo irambirima aho kubera amafuti nk'ayo ngayo yose. Tujye gusenga ahubwo.